mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe abafarisayo n'abigishamategeko babwiye Yezu bati abigishwa ba Yohani basiba kurya kenshi kandi bagasenga, n'abafarisayo nabo nuko, naho abawe baririra bakinywera. Ariko Yezu arabasubiza ati mushobora mute kwiriza ubusaba kwe kandi umukwe akiri kumwe nabo? Ariko hari igihe umukwe azabavanwamo, ubwo rero muri iyo minsi bazasiba kurya. Yungamo abacira umugani ati ntawe utabura ikiremo ku gishura gishya ngo agitere ku gishura gishaje. Agenje atyo yaba yangije igishura gishya, kandi icyo kiremo kivuyeho nticyaba gikwiranye n'icyo gishura gishaje. Nta n'ushyira divayi nshya mu masaho ashaje, kuko divayi nshya yasandaza amasaho, divayi ikameneka, kandi amasaho akaba apfuye ubusa. Ahubwo igikwiye ni ugushyira divayi nshya mu masaho mashya. Kandi nta wanyoye divayi ikuze wifuza kunywa ikiri nshya, kuko bavuga ati divayi imaze iminsi niyo nziza. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Agasingizwa Kristo. Hari igitero cy'agatigisimu kigira kiti Yezu Kristo ninde? Murakizi icyo gitero? Ngaho twumve ko tubyibuka. Yezu Kristo ninde? Yezu Kristo umwana w'Imana wigize umuntu kugira ngo atumenyeshe byimazeyo Data twese dukunda. Tugakomeza. Paulo mutagatifu mu ibaruwa yandikiye Abanyakolosi nawe yaduhaye gatigisimu, yatwigishije gatigisimu, maze adusobanurira rwose uwo Yezu Kristo ari we kuri twe, uwo Yezu Kristo ari we kuri buri wese. Usibye kuba Yezu Kristo ari umwana w'Imana wigize umuntu, akaba Imana rwose n'umuntu rwose, kugira ngo atumenyeshe byimazeyo Data wa twese udukunda, Paulo yaduhaye n'ibindi bisobanuro. Cyambere yatubwiye ati Yezu Kristo ni ishusho y'Imana itagaragara. Ngo Yezu Kristo ninde? Yezu Kristo ni ishusho y'Imana itagaragara. Mu yandi magambo, iyo tubonye Yezu Kristo tuba tubonye Imana, kandi niko biri. Kandi Yezu Kristo turamubona kenshi, turamubona mu Karisitiya, tukamuhabwa, tukamwakira, tukamurya, tukamushengera, tukamupfukamira. Ntituzibagirwe na rimwe ko iyo duhabwa Ukarisitiya, iyo dushengereye, ari Yezu Kristo tuba tubona, kandi Yezu Kristo uwo nguwo akaba ishusho y'Imana itagaragara. Mu yandi magambo, iyo tubona Yezu Kristo mu Karisitiya tuba tubona Imana. Yezu Kristo kandi agaragarira he? Agaragarira mu ijambo rye. Iyo tubona ijambo, twumva ijambo, dusoma ijambo ry'Imana, twumva ijambo ry'Imana, tuzirikana ijambo ry'Imana, ni Yezu Kristo ubu twihishurira, uduhishurira Imana. Twibuke ko Ivanjiri ya Yohana umutwe wa mbere itwibutsa ko Yezu Kristo ari ijambo, ni ijambo ry'ubuzima, ni ijambo wigize umuntu, aba atyo ishusho y'Imana itagaragara, kandi atumenyesha byimazeyo Data wa twese udukunda. Yezu Kristo kandi hari n'igihe atwigaragariza mu ishusho y'umukene, y'umuntu uciye bugufi. Nari nshonje uramfungurira, nambaye ubusa uranyambika. Ni Imana. Paulo kandi yatubwiye ati Yezu Kristo ni umuvuka mbere.
si ukuvuga ko yavutse abandi bagakurikira, ahubwo ni ukutwereka ko yabayeho mbere yacu twese, yabayeho mbere y'ibiriho byose, ngo haba ibiri mu ijuru ndetse n'ibiri hano ku isi. Si ibyo gusa, ngo byose byaremwe nawe kandi biremerwa we. Yabyandikiraga Abanyakolosi mu gihe iyo migi yo mu Bugereki na Kolosi nyine irimo yari yugarijwe n'ibigirwamana, cyangwa se yarimo ibigirwamana byinshi, yewe n'abantu bamwe bashakaga kwigaragaza nk'aho ari Imana. Abategetsi, abayobozi b'icyo gihe, bami, rimwe na rimwe bagashaka ko baturwa ibitambo, nabo bagafatwa nk'Imana. Pawulo mu kwandika aya magambo yagira ngo yerekane ko ibyo byose n'abo bose abo bose bakwiye gupfukamira Yezu Kristo. Hari abasengaga izuba, abasengaga imigezi, abasengaga ubutaka, ati ibyo byaba biri hano ku isi, byaba n'ibiri mu ijuru, ibyo byose byaremwe nawe kandi biremerwa we. Nta kindi tukwiye nta wundi, nta yindi Mana iri hejuru ya Yezu Kristo. Yezu Kristo kandi ninde? Ijambo ry'Imana mu ibaruwa yandikiwe Abanyakolosi turimo tuzirikana ryongeye kuduhishurira ko ari umutwe wa Kiliziya. Nimba ari umutwe wa Kiliziya, twe tukaba ingingo za Kiliziya, ni ukuvuga ko tutagira ubuzima tutunze ubumwe nawe. Ntabwo ndi umuganga, ariko si impamya ko urugingo rutunze ubumwe n'umutwe rwabaho cyangwa se rwakora neza. Menya bigoye cyangwa se bidashoboka. Ukuboko kuramutse nta connection, nta bumwe gufitanye n'ubwonko, watekereza guterura ikintu ukuboko nyine ntikubimenye. Natwe rero buri mukristo nk'urugingo rw'umubiri umwe, nk'urugingo rwa Kiliziya, aramutse ntaho ahurira n'umutwe, ni ukuvuga Kristo, ubuzima bwe nanze kuvuga ngo bwaba buri mu manegeka, ariko menya bwaba buri munsi y'amanegeka. Yaba ari ntaho mpagaze, ntaho ndi, ntacyo nshoboye, nibyo yashobora ikisi kiza atunze umwe na Kristo. Pawulo mutagatifu rero kuvuga ati Yezu Kristo ni umutwe w'umubiri umwe ariwo Kiliziya, no kutwibutsa ko twese ababatijwe, twese abakristo, tutagira ubuzima, tutakora neza, tutabaho neza, tutunze umwe n'umutwe, tutunze umwe n'umubiri wose. Ahangaha turahamagarirwa kunga umwe n'umubiri wa Kristo ariwo Kiliziya, ariko no kunga ubumwe n'umutwe wa Kiliziya ariwo Kristo. Ngo no kunga umwe nande n'umubiri wa Kristo ariwo Kiliziya, no kunga ubumwe n'umutwe wa Kiliziya ariwo Kristo. Dushimira Imana rero yongeye kuduha iri jambo ryongera kutwereka uwo Yezu Kristo ari mu buzima bwacu. Ibaze kuri mugoroba muvandimwe, kuri wowe Yezu Kristo ninde? Ese uracyamubona nk'Imana iganje mu buzima bwawe? Ese uracyaguhishurira Imana Yezu Kristo? Ese uracyunze umwe nawe nk'umutwe w'umubiri umwe tugize ariwo Kiliziya? Uwunze umwe nawe rero agira ibyishimo, agira ubuzima. Usibye no kuba umutwe wa Kiliziya, ngo nayibereye umukwe. Twabyumvise mu Ivanjiri aho abafarisayo n'abigisha amategeko basaga nk'abamuseka, bati abigishwa ba Yohani basiba kurya kenshi kandi bagasenga, n'abafarisayo nabo nuko, naho abawe baririra bakinywera. Kose koko ibyawo nibiki? Ntabwo barakizwa. Ntabwo murumva se imvugo nk'izo ngizo hirya no hino iyo ngiyo kure cyane? Abagatolika baririra bakinywera, se nabo bavuga ko bazajya mu ijuru? Simbuze ko ari beza kurusha abandi. Nta nubwo kunywa no kurya ari ikimenyetso cy'uko uri umuntu mwiza, oya ntibihagije. Ahubwo ikikugira mwiza ni uko uzirikana ko unze umwe na Kristo, umukwe wa Kiliziya, bityo Kiliziya ikaba umugeni wande
wa Kristo. Maze rero nawe ati ariko se namwe ibyanyu birantangaza, mushobora mute kwiriza ubusaba kwe kandi umukwe akiri kumwe nabo? Gusiba kurya ni byiza, gusenga ni byiza, ariko niba bitaguha kunga ubumwe n'umukwe, kunga umwe nanjye Kristo niwe ubivuga nubwo atabyeruye, umukwe nige. Icy'ingenzi ni iki? Ni ugusiba, ni ugukora ibintu, gukora biriya, cyangwa icy'ingenzi ni uguharanira gusangira nanjye? Yakatubwiye ati iyo migenzo y'ubuyoboke, ibyo bikorwa by'ubuyoboke mukora, gusiba, gusenga, gukora noveni, gukora ingendo nyobokamana, kuririmba, kugira gute, niba bidatuma mwunga ubumwe nanjye, ari ukumvira amategeko gusa no kugaragara imbere y'abantu nk'abasenga nk'abasiba, mwaba mwatsinzwe. Ahubwo nimuharanire kunga ubumwe n'umukwe. Nicyo Nyagasani aduhamagarira. Ibyo byose nimubikora ni byiza, ariko nimubikora mudaharanira kunga ubumwe n'umukwe, muzamwabyisha. Uyu munsi rero twibaze niba ibyo dukora, ibikorwa by'ubuyoboke, ubwitange, ibyo dukora byose bidufasha kunga ubumwe n'umukwe ari we Yezu Kristo. Ikindi ati mwirinde kuvangavanga ibintu. Nawe se murafata ikiremo gishya mugashyira ku mwenda ushaje, mugafata divayi nshya mugashyira mu masaho ashaje. Ni bwa Bukristo nyine budafata icyemezo. Wanze shitani n'imihango ya yose ndavanze ndabyanze bana yawe. Kuvangavanga nyine. Warabatijwe ariko nubundi ntaho utaniye nuko wari uriho utarabatizwa. Wahabwa amasakaramentu ariko nubundi ntaho bitaniye nuko wari umeze uteyaha. Ibyo bintu byo kuvangavanga rero byo byaba ari ugupfusha ubusa amasaho, byaba ari ugupfusha ubusa divayi. None se tuzavanga ibi, tuzavange na biriya, bizagenda biti? Duhisemo iki rero? Kunga umwe na Yezu Kristo, biriya bishaje tukabireka, cyangwa se duhisemo iki? Umenya duhisemo kunga umwe na Yezu Kristo. Ndumva aricyo mwese ko muri aha ngaha mwahisemo, twese nicyo twifuza guhitamo. Ikindi gikomeye atubwiye ati ikintu n'igihe cyacyo. Hari igihe cyo gusiba, hari igihe cyo kurya, hari igihe cyo gusenga, hari igihe cyo kuganira. Tubanze rero turebe nimba natwe ngo zacu ababyeyi atari igihe tubyica, kubera ko bateganyije ko uyu munsi uri bukora ubutayu, uri bwirize, n'abana ntibanywe igikoma cyangwa ngo barye umugati kubera ko mama yasibye. Nabyo ni ukubireba. Se nibyo twabivuganye birabafasha, cyangwa ni ukubibahatira tutabumvishije n'intambwe, cyangwa se tutabumvisha akamaro bibafitiye mu guhura na Yezu Kristo. Ntabwo icy'ingenzi ari ukuba abafarisayo n'abigisha amategeko babikora cyangwa abigishwa ba Yohana. Icy'ingenzi nicyo bitumarira mu mubano wacu n'umukwe ari we Yezu Kristo. Dusaberane rero bakristo bavandimwe kunga ubumwe n'umukwe wa Kiliziya ari we Yezu Kristo, kunga ubumwe n'umutwe wa Kiliziya ari we Yezu Kristo. Nitwunga ubumwe nawe, amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose azasendera mu mitima no mu bitekerezo byacu muri uwo Kristo nyine.